namaze ibyumweru bibiri ngiriramananana imana yemeye ko ntabana banjye nkafungwa nka nka nyamakuru nka banicaye muri kashu ya kimironko nayisenga isenga byamarira iki sibyo ni umunsi nabwirisha ndabwiriza maze kubwiriza ubutumwa bwiza abantu barihanana nari mu mavuta akomeye cyane sibyo umuntu ahita ajya kundega umuntu ahita ajya kumbishira mu rwego mu rwego ulinsi ri ambesheli vintu ntavus my people outadea ya ya boy yagobboshata kula believer champion moster concalaforio diticha ipricha condakta vabeta fire.

deni move deni move vibe TV umugabo w'abana batanu umugabo w'abana batanu umushumbayimana yahamagaye umujumbayimana yahamagaye umuvugabutumwa mwiza umuvugabutumwa turabacuruza inshuti za nyago tivi idegiri min iryo jambo ubundi rivuga ngo gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha gutera imbere ni nonaha kuba byizera ariko no kubizera iryo jambo kuko ijambo iyo rivuzwe bisaba kugira ngo urwizere utaryizere urifite isura mbi cyangwa komantere mbi ntacyo ryakumarira ijambo urakoze cyane urakoze cyane ntonjegura na yongwe afite yongwe tivi afite ibiganiro bitandukanye bitambukaho the vibe show n'ibindi bitandukanye uyu mugabo ari mu bagabo ngewe ndabivuze kuri mikoro zawe ngo tivi shop ari mu bagabo nkunda ari mu bagabo nemera uyu mugabo twarahuye aho ikiganiro kimwe bibiri uyu mugabo namugiriyeho umugisha hari benshi babonye ibihe cyangwa ibihe amaze iminsi aciyemo cyangwa yaciyemo bashaka kubisanisha cyane ariko ndagira ngo mbabwire ko ahari umugambi w'imana ntabwo hajya ikibi kandi umugambi w'imana si uw'ejo nongeye kwishimira guhura nawe nongeye kwishimira kuba ngiye kuganira nawe kuriya ngo tivi shopu nanjye ndashaka kuguha ijambo ryanjye kandi ndabivugira kuri mikoro ikintu mvugiye gisohotse kuri mirwange ndagisohoza icyo kiganiro tugikore kuriya ngo tivi shopu ariko nyuma y'urugendo ngiye gukora ni ingaruka ndashaka kuzaza kuri yongwe tivi nkaganira nawe tukaganira nyine bigatambuka kuri yongwe tivi e niba hari ibibazo runaka umfiteho bya bindi abantu benshi batanazi ndashaka nanjye kuzaza gutanga ikiganiro kuri yongwe tivi kandi disizi mayi wadi iri ni ijambo ryanjye ndari guhaye ubuzima bumeze gutya yongwe ubuzima turashima imana turi kugenda twiyakira kuko buriya gereza ni icyumba gituye hafi n'icyumba urupfu rutuyemo ubundi iyo umuntu apfuye imigambi ye n'imishinga byose biba bihagaritse akajya ahantu adatekereza imigambi n'imishinga bihagaritse n'iyo umuntu afunzwe imigambi n'imishinga imigambi n'imishinga ye birahagarikwa kuko baranakubwira ngo nabambuwe uburenganzira warambe uburenganzira bwo gukora kugira ngo rero iyo ugarutse bigusaba gusenga hanyuma ukiyakira na sosiyete ikakwakira ariko twebweho nk'abantu b'imana nk'abavugabutumwa aho ugeze hose usanga imana igukeneye yateguwe ntabwo nagize agahinda kenshi ko unabwirije abantu bagera mu gihumbi na magana ane na mirongo barakizwa b'imbohe wakira umwami uwo ni umusaruro rero ufatika ku mana kandi buriya rimwe na rimwe hariho n'ibintu bitubaho twara abiteganyije cyangwa twarabirahiriye narahiye ko nzabwiriza ubutumwa bwiza mu mvura no mu zuba aho mu mubabaro no mu byishimo byari ngombwa ko naho magera kugira ngo mwirize ubutumwa kandi inzira inzira igera kuri gereza yinjira muri gereza ica muri ya inifomo igaca muri ya mapingu igaca mu rwego rw'ubugenzacyaha igaca muri parike igaca muri minisiteri y'ubutabera aho rero turashimira imana ku imana yaturinze irinda umugore irinda abana irinda n'ibyo nakoraga biracyahari wow ariko abantu w'uburumba nyine bavuzwe ibintu byinshi kubera yuko nta n’ubwo nicuza, iyo wavuze byinshi nawe bakuvuga byinshi aho ijwi ryawe ryageze muri shopizi iyo wahuye n'induru wahuye n'intambara wahuye na misitake niho ryajwi rigera batuvuzerero kuko natwe twavuze cyane ariko turacyariho turacyariho nkunzi iryo jambo usorejeho uti ariko turacyariho uti igihome cyangwa gereza ni muri umuna w'urupfu nakumvise cyane ntabwo nshaka guhita nkujyana gereza ngo tumenye ibyabereye muri gereza oya ahubwo dusangiza urugendo rwa yongwe mu bihe bigoye bigoye yaciyemo n'amasomo yize ndetse n'insinzi kuko uravuze ngo nabwirije abantu igihumbi na magana bakira umwami umwamiyesu barabatizwa baramwemera nk'umwami n'umukiza wabo icyo cyonyine isa victori iyo ni insinzi ikomeye cyane iyo ni insinzi ikomeye cyane ari nayo mpamvu nababwe ngo cyangwa amaze iminsi mpabwa kuriya goti visho twigishe ijambo ry'imana kabone n'ubwo umuntu twaba twakiriye we wenda atanavuga imana ariko twebwe twigisha ijambo ry'imana nakunze ko wakomeje kwitsa ku kintu ijambo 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 dusangiza urugendo icyo urugendo ubundi ikintu namenye gikomeye isi ntisakaye umuntu wese yanyagirwa ni nayo mpamvu iyo mbonye umuntu uhangana n'undi cyangwa akihindura hatari ndabona ngo hejuru yo kuba uri hatari hari hatari uko mu cyongereza haba bige kuzamuka kugera kuri the bigest abantu bagenda barushanya mu mbaraga ukaba uri umunyembaraga hejuru hari izindi mbaraga hari izindi mbaraga icyo nize nize ku isi idasakaye uyu munsi urakomera ku isi ejo koroha uno munsi uraremira ejo koroha icyo nize rero ngewe nicyo nize nk'umukozi w'imana na iyo uri umuntu w'imana ubushingane uriya muntu w'imana nubwo yakora ibyaha akajya mu bintu bitandukanye imana imuhora hafi hamwe haba nubwo umuntu wanjye yagwa ntabwo azarambara yego imyaka tu tuba tumaranye n'imana tuba twarihaye imana abantu babyemera batabyumva iyo wavutse ugasengerwa ugahabwa imana ugahabwa imana ibyo wakora byose hari igihango cy'uko abanzi bagushaka imyaka n'imyaka ntibagushoboye hari igihango cy'uko wajya mu byaha ugakora ibintu bitandukanye ariko kuko wahawe imana iri rwose riziranirika zagukurikirana uyu muntu wahawe imana rero ahantu azagera hose ari umuntu w'imana azaba akenewe ngewe nabonye ko nabonye ko urugendo rwanjye icyo ni nabonye ko nta munyacyubahiro uriho ku isi umunyacyubahiro ni imana nabonye ko ubuzima buhinduka nagize amahirwe yo kwicarana n'abantu bafunze burundu bazaba hagati y'ibikuta bimwe mukaganira ubuzima bwe bwose akaba akubwira ati njyewe bankatiye burundu maze gukora imyaka makumyabiri n'ibiri cyangwa cumi n'umunani kandi nzaba hano iteka ukamubona muri coro araririmba ari umudiyakoni akora protokole azi ko azaba mwavuga ati wacu wanamubwira gusohoka andi ati ndasohoka njyewe aho ndi iwacu kandi akakubwira ati njyewe nzabaha kandi nzajya mu ijuru nagerageje kuganira n'abantu bagize za misitake zitandukanye muntakakubwira ati nashwanye n'umuntu uduca dupfa ibihumbi bitanu umuco ukuboko isi rero ntisakaye ngehe icyo nize nabonye ko ndi umukozi w'imana nge nabonye ko ndi umukozi w'imana ibyo nakwigira byose naho najya hose imana irashaka nabiboneye ngeze muri gereza natangiye kubibona ngo igeze kimironko namaze ibyumweru bibiri ngira ama ntanasenze banguhe imana yemeye ko nta ntabanabanjye nkafungwa nkaca mu binyamakuru nkaba banicaye muri kasho ya kimironko ntayisenga byamarira iki ariko kuko ubutumwa bundi matara ubwanjye butavuye ku muntu bwavuye ku mwana ku munsi wa cumi n'akandi mbaraga ziramfata nimugoroba mbwiriza gereza muri gereza mu cya mbere n'icya kabiri kandi wari umaze icyumweru udasenga warabyanze uvuga uti bibiri mvuga ngo ntabasenga iki imbaraga zimanutse ndasenga abantu baranihana basubiza ibyo bibyo hamagara ayuwa ubishinzwe n'inzego zibishinzwe bamwe basubiza ibyo bibye baranafungura parikira abafungura ngeze mageragere ukiri muri sitasiyo ya polisi ngeze mageragere mbonye gereza nyinjiyemo nubwo ngiye kuhagirana nahuye n'imana kuko tuvuye mu modoka twambaye amapingu haje umwe mu bayobozi ba gereza arambwira tiyongwe mu mwambura amapingu nihinjiye muri gereza yambaye amapingu kuko agiye kubwiriza wayambura amapingu imbere ya gereza wawu angurira n'ikarito y'amata n'umugati n'ikiro cy'isukari arambira ngo uyu mukati ungana na ungana na ya modoka yawe nziza ugendamo ati kuko urakomeye kandi kuko nasanze nasanze umugati ari ikintu gikomeye ninjiramo mpageze ntabwo ndabona imana ntacyo nabona mfuka navuga isi yose ni kumvuga abantu bari kumvuga rwambikanye ariko koshiputimu yaho yararirimbye ngira ngo amabati avuyeho koshiputimu yaracuranzira nimba ngira ngo amabati avuyeho y'imageragere y'imageragere mva ukagira ngo ni abamarayike umuriro uraka nafashwe n'imbaraga ye ntangire ivuga abutumwa muri gereza umunsi wa mbere n'imisabashungu hari igikorwa cyo kwimika abapasiteri benshi ari ibirori bikomeye wagombaga kwimikwa ntiyaza arabura hanyuma hakorwa inama n'abashumba benshi bahari n'ubuyobozi bwa gereza bivuga ngo twakiri ntunkuayimana pote leonard numva ako gaciro runa nayo imaze igihe muri shopizi mu rusaku rwa shosho mediya n'ibiki n'ibiki mpagarara mu mpano no mu mavuta n'imika abashumba ndangije ndabasengera mbarambika ibiganza ndabarahiza ibitangazamirimo ku munsi cyumweru rucyakurikiwe narabwirije mpamagaya bihanahiye abantu magana atanu hafi na mirongo irindwi kumwe ndi kubagendagendamo mbarambikaho ibiganza nsinga ijwi riramahamagara rirambira ngo urabona uburyo wahombeje imana nibaza imyaka maze ntabwirize ubutumwa bwiza ndi muri shopi zivuga ubusutwa mvuga niba idafite umumaro narabaye nk'umusazi mvuga ibintu byose mbona yuko niho naboneye ko ndi umuvugabutumwa ndetse n'abari muri gereza n'abayobozi babo barambwira bati kuva gereza yabaho nta muvugabutumwa n'umwe urinjira muri gereza ngo avuge ibi bibeho banjana no muri gereza y'abagore wow. wow. muri erezabagore barambwira ati nta muntu urabwiriza muri gereza y'abagore haguruka abagore 10 baze bihana umunsi narabwirije gereza yose barapfuka amabagere hari barapfukamo abageiindun avuga ibitangaza bira bavanga ndu muvuga buto wow. ni nacyo cyatumye nsoka muri gereza nabo nzasubira na muri social media uzantunga kamera tuzavuga ibintu by'imana uzantunga kamera nzavuga urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe nzamuha ubuzima kuko impano iba indimu impano z'indimu waje kumenya ko atari ibyawe ntabwo ari ibyanyi yego nagize ubwoba nahagaze muri gereza ku nshuro ya kangahe imana irambwira ngo nimpanure yego ndahanura muri gereza muri gereza nda kuko abagororwa bose ubona basa ubona basa bambaye inifomu nk'ubona basa ntangira kuhamagara nkabwirumbo ntihaguruka mubwira uko imana imbwiye ijambo mvuze imana ikabisohora ukabwira umuntu ufunzwe imyaka makumyabiri n'itanu ngo kuwa mbere bazagufungura utazi dosiye utamuzi imana igasoza ijambo mvuze kuwa gatanu bakamuha ngo azajya kuburana mu rukiko rukuru akagaruka yatwitse igipangu ati yongwe n'ubuhanuzi nsohoteweho nsanga n'abantu bagiye nagiye basohoka abona nagiye mpanurira abona nagiye nsengera wumva nari imeze nari imeze nka porokere muri gereza abaza ati reba idosi yanjye ko bazamfungura abambwira ati yifate mu ntoki uyirambikeho ibiganza abapfukamo imbere yanjye nahoraga mu murongo w'abatashye baje kusezerana n'abapfuka amasezerano gereza mbwiriza ubutumwa bwiza mbona ko rero gereza ariho yabaye indorerwamo nirebeyemo noneye kumenya uwo uriwe neza mbona uwundi we mbona ko imana yampamagaye hanyuma urugendo rwange rwabaye urugendo rwo kubona ko ibicumuro byanjye intege nkeya zanjye kukura ibishimwa mu bikawa kuko iyo mvugana n'abantu ndabwira ngo narakarabye ntabwo nzongera kwisiga umwanda wowe n'uwo mwanda twisize biravuga ngo ifurayimu yivanze n'andi moko amera nk'umutsi muhiye uruhande rumwe amera imvi z'urutaratarumviz' urutaratarumu ni igihe twicaranye n'abantu tudakwiriye kwicaraho igihe turi kuvuga ubusa dukwiriye kuvuga imana icy'imana iduhamagarira ni ukwikorera no kubwiriza ubutumwa bwiza nsanishe rero indahiro na bya biganza byiza umuntu yavukiye mu nzego indahiro ni igihanga umuntu arahirira ngo nzakorera imana mu buryo bunuba ibiganza kuvuka mu maraso akijijwe nawo wo ni umutongero ugukurikirana byanze bikunze niba yago avuka mu maraso akijijwe ibyo yigira byose atandukanye n'umuntu uvuka mu maraso y'abapfumu n'aya gikorikori niwo muntu yari amavuta ko azakorera imana hari isezerano rivuga ngo nubwo yagwa ntabwo azarambara kurwanya uyu muntu rero ni ukuri ntani ubwoba muzima wa muntu nawe kwanga gukoresha ibimurimo ntaho yabicikiye ni umuntu rero utacika ivuga ndi n'umuntu imana yeretse ko mu gukorera imana neza ukayubaha ko birimo byiza harimo ubuzima harimo ubuzima a big testimony abantu bakurikiye kino kigano baze kutwumva neza ariko kandi baze gutega amatwi cyane ni tesitimoni ikomeye cyane unyemerewe ngo inyuma aho wageze muri gereza mbere y'uko ujya mageragere uvuga uti no iyi mana yemeye ko nsiga abana banjye umugore wanjye imitungo yanjye n'ibindi reka mbe ndetse ku isenga aho hantu ni ho nshaka ko dusubira gatoya kubera ko inshuro nyinshi umuntu agendera mu marangamutima turemye mu mubiri turi abantu gusenga ntibikureho kwifuza kwa muntu kumenya imana ntibikureho kwifuza kwa muntu ari naho nshaka ko twigira isomo rikomeye niba apotiro yiyongwa avuga ati hari igihe cyageze numviye imana sinywe gukomeza kuyisenga nawe birashoboka ko icyo wakigezemo urimo kuraba kino kiganiro mm. icyo gihe mbere y'uko uninjira aho ngaho k'imironko uvuga mbere y'uko ufatwa wari ufite intekerezo zimeze yongwe mbere y'uko mfatwa <coughs> nari mfite inzozi nyinshi mm -hmm. najyagananazisobanura ku nzu bakayunguta ivi inzu wakadeva ayibuta ivi inzu wakamaze akomeye abana bangi bazakomera nzakomera nzagera kure iyo rero ugiye ko ukabona winjiye mu maboko y'inzego z'ubutabera winjiye muri gereza uhakura ibintu bibiri muri gereza iyo utahakuye kwangirika uhakura imbaraga n'imishinga zidasanzwe bisaba iyo ugeze muri gereza gereza harimo abantu naho ni mu gihugu harimo abantu ni umujyi w'umubabaro urimo abantu benshi uri umusitari uhasanga abasitari benshi baharuhiye uri umuhanuzi uhasanga abahanuzi n'ubundi babvangiwe bahari uri pasitori uhasanga aba uri umukinnyi w'amafirime uhasanga aba mafirime uri umuntu wapfuye wangiritse wasanga niba akubwira bati bamfungiye itabi noneho nzabicuruza nzamwagwishe wanahasanga n'abantu batari kubyara ngombwa ko badufunga kugira ngo duhinduke yego wikonega kuwugeze ugezeho rero rero navugaga ngo ntabwo niyumvishaga ubona gereza wayigezemo cyakora ikindi nabwira abantu umuntu ni inyamaswa ishobora kwakira ubuzima bwose kuko iyo umuntu akubwiye ati nzaba hagati muri izi metero bampaye nzaryama muri izi metero mbe muri izi metero nemererwa kugenda hariya si indengahariya ubuzima bwanjye bwose ukuntu umuntu araririmba arabyina arahimbaza imana aravuga imbaraga z'imana ubona ko umuntu ari inyamaswa nayo ishobora kwakira ubuzima bwose ni nabyo usanga ibyo abantu barwanira atari ngombwa ejo bundi abantu bakwiriye kubaka ubumwe bakubaka urukundo bakubaka urukundo kandi hari ababigezeho ejo bundi nagiye gushyingura nagiye gushyingura umukomisiyoneri wari wapfuye mpamagajwe n'itsinda rwose ry'abakomisiyoneri bakora hariya kuri hariya kwa padi munsi ya rompuwe noneho nabonye uburyo ikimina cyabo n'ihuriro ryabo ryo gutabarana hari imodoka zitari hasi ya mirongo irindwi amave witama texier imodoka zihenze ugira ngo ni minisitiri yapfubye mbaza inama yabo bemeza ko baza kundeba nkabafasha gushyingura ubuvuzi mubaza ni kugira ngo ibi bintu byanyu byitabirane bakomeye gutya bakubwira ngo arambwira ati twebwe mu itsinda ryacu nubwo waba ufite imodoka ijana uri umukire umeze gutya ufite ama utaje muri iri tsinda ryazakugiraho ingaruka kuko natwe uzadukenera yego ndibaza ngo niba abakomisiyoneri bubaka ikintu nk'icyo bagashingura umukomisiyoneri udafite n'imodoka n'inzu kuko yitwa umukomisiyoneri muri urwo rwego ruhambaye bakamuteraniriza amafaranga twebwe abakozi b'ibanze abasitari gute bimeze gute abahanzi gute abayitubi gute hari abantu rero bamaze kurenga ishyari barenga inzangano z'amagambo barenga ibyo bapfa binjira mu mwuka wo gukorera hamwe iyo ugeze hariya rero ushobora kwikonegita mu bantu mukorera hamwe ushaka kwiga uriga ushaka gucurangura byiga wiga indi muraziga icyarabu igishinwa igihinde ikidage icyongereza wikonegita iyo ugeze hariya wikonegita uriyakira hari indwara zikiza indwara zo gutukana ntiwakunga umuntu utukundi indwara zo indwara zo kwima umuntu ntabwo umugati we akawushyira hariya ntiwawukoraho wenda yigurira umukati yisha umuntu amafaranga aramutwara bamukatiye burundu ari kuyariramo mukati niwo ukoraho arakwica nk'uko yisha abandi hariya hari indwara ibi by'inzangano ibi by'inzangano hari indwara zikiza hari izo zirikiza urahagera bakaguha igitanda ugasanga uwo muryamanye niwe yishe papa wawe ntabwo wabwira komite igiye kuryamisha utombora ngo nturyamane n'uwisheswe ibyo se hari aho biba uratombora uragera ugasanga wa wundi mwahiganaga kuko yamenye ko bakuzanye akaba ari ukuzanira gakondo uko ngo akiye hariya rero gereza ni ishuri umuntu yigiramo noneho wareba n'ubuzima abantu babamwo n'ibiki n'ibiki kubera hati iwurya ibyo n'idegenja byose ikindi ubona ibyo wapfushije ubusa ubu ni muri bantu ba ibyo wapfushije ubusa umwanya wapfushije ubusa n'umuntu aza kugusura ukagira isoni bateze umuntu aje kugusura jya kuki ntabimenye mbi kera njye sura abari muri gereza umuntu anyibutse gutege kuko ntibutse abandi ni ishuri rero aho ngaho nabo nyemerera nse nk'umuntu ugusubiza inyuma gatoya mu biganiro twagiranye hari aho wagiye umenyeshoninga ahantu wagiye ufatirwa mu buzima waciyemo ufungirwa ku masitasiyo ibiki byose imana iza kukugirira neza n'uyu munsi turimwo turavuga kugira neza ku imana igifungo herukamo gitandukane n'ibindi bifungo waba rigeze ugira oya biriyabiriya ni bifungo bitanyuze mu nzego z'ubutaberi umuntu agusanze uri kunwa kore arakujyanya gufunga aragufunga wenda uri umumineri cyangwa se uri mukuru aragukubita inkoni makumyabiri wigende umuntu agusanze umenywe ikirerure cy'umuntu ukuyemo mashini ibyo ngibyo barakujyana mu nzererezi ni uburoko bwo mu nzererezi kuko icyo gihe nari inzererezi ubu ni uburoko bafunze umugabo ufite izina witwa potere yongwe irwo ni izina rikomeye umugabo ufite ikigo cy'itangazamakuru papa w'abana batanu umuntu isi yose ikurikira biriya nyine si ibya kusema ni ibya kwihore umunsi ufatwa cyangwa umunsi uruzabe zijya hanze hari na bamwe mu bavuyeyo bigishaga n'ijambo kuri za yutube ubona basa nkaho nabo barimo kukujugunyaho amabuye n'ubundi yari amaze kumera gutya n'ubundi yari amaze kugira gutya wowe uvuyeyo uvuye i mageragere ukareba ibyakuvuzweho kuko yutube cyangwa google irabika Ni iki wabashije kubona ngewe ubundi ngewe icyo nabonye nzi na mbere y'uko mfungwa abashobis ntabwo bakundana hmm. muri shbz hmm. barangana hmm. uzasanga abanyamakuru bangana ugenzura abanyamakuru mirongo itanu muzianye usane babiri nio baukunda hanyuma uzasanga abahanzi bahanga indirimbo za gospel nabo nuko bimeze bikamanuka bikagera no muri hasi mu basenga imana bagiye bafitanye utubif bamwe hmm. bapfuye inaa abandi bapfuye ibiganiro abandi bafuyeii io ntab ai noma je icyo nirinze nirinze kugira bif kuko iyo nza kugira bifu abari ku ntera abari ku ntera kamera imbere bari kuba bakeya ahubwo naravuze ngo nirinze kureba ibiganiro hari n'iyo duhura sha ubu ntabwo wari urwaye wari muzima ntacyo ni igihe cyari cyagezweho igihe cy'umuntu cyo kuvuga iyo kigeze barakuvuga igihe cyo gukundwa baragukundwa wereba neza ko uriho niba uvuye hariya wireba abakuvuze abagusirije ngwino watake nk'umunyarwanda mu imbaraga wishakemo ibisubizo naje nibaza ngo abana banjye barankumbuye naje nibaza ngo akazi kanjye karasenze naje nibaza ngo kubera iki naje rero mfite intego zo kugira ngo ndavuga ibiri ngombwa cyakora na narizi aba bantu bose ntabwo bambwira ngo barankunda abankunda narababonye narababonye nabandi ntabwo nababonye nkuko hari n'usobanuriwe ibyamubayeho nk'ubwo nnta kibazo ariko icyo nabwira abantu abantu bakeneye gukundana bakeneye gukundana niba ega ukora ibintu utabizi utazi ko byica amategeko rimwe na rimwe ugasanga wayishe wibona mu bintu uwakugenzura akagushyira ku rutaro akagosohora ntabwo yaburamo inkunga birasaba ko umuntu wese ashobora kwiyumvisha kuko kwihangana ntabwo ntabwo kugirana na bifu n'umuntu ibiganiro yakoze yabikoze nk'uko abyumva cyangwa se yabikoze nyine n'iyo myumvire ye hari ibyari bimurimo yasohoye iyo umuntu asohoye ububi bwo ukabubona uravanga uyu nguyu uba hari abantu tuba twarakarashije bambu uyu nguyu turi kumwe uyu se ntaki uyu ni umuntu usanzwe hari n'uwo mubura akakubwira ntago uhasanga ahubwo nawe wari kumusura mu bihe yarari uti amasomo n'igihe hariya ni uko isi idasakaye uwo ari we wese yanyagirwa wamaze igihe kingana n'ikiyihima ageragere ni amaze amezi atanu n'iminsi makumyabiri kimironko ma marukwezi ubwo mfungwa amezi hamwe atandatu n'iminsi makumyabiri ndagira ngo muri icyo gihe cyose utubwire utubwire gukora imana wabonye kuko uyu munsi ndifuza ko twibanda ku gukora kw'imana ndetse n'imirimo y'imana wabonye icyo gihe haba ikimironko haba amageragere hari ibyo bavuze ko hari abo basengeye barakizwa ugira nabo wimika ariko hari n'ibindi wadusangiza ngewe gukora kw'imana nabonye icya mbere ni uko yakoze ku mutima wajya numva nkunze sosiyete y'abantu tugiye kubana numva ndabakunze uriyakira hakiri kare ndiyakira nahise niyakira ntabakunze nta dipureshoni ntagahindaga k'abijogeri n'ibindi ndumva w'abantu kuva kuwa mbere kugera ku wa gatandatu ndumva umuvugabutumwa w'abantu ndumva umunyu wohera abari muri gereza barihana ntamuntu ushobora gutanga ubuhamya ko yabwirije abantu igihumbi na magana ane bakihana bakabatizwa mu matoreri atandukanye genda kubutanga icya kabiri nabonye ni uko nahageje imana inyigisha urukundo jyene arafunguye iho ndi nabagamo bararira babuze indwara kuko nasurwaga n'abantu benshi mbagabanya amata mbagabanya uko baryamye nkamenya aho ngereje abandi baza kuwusura nkasubukura nka denda noneho ubutumwa navuze sinabuvugisha amagambo mbugisha n'imirimo icyo nicyo nabonye icya kabiri nabonye ko imana ikunda umuryango wanyu kuko nta guseba kwabaye nasanze umuryango wiga ndetse n'akazi kange gakoreka ikindi nabonye hariya imana imana yazuye impano zanjye yazuye impano zanjye ubu ndumva ubu ndumva umukozi w’imana unezerewe udashobora kwiyanduza mu bintu na kizu mururumba ubu nta mururumba mfite he nta mururumba mfite nabonye ku imana yagukiza umunsi umwe yagukenesha umunsi umwe nabonye ku isi yagukomera mu mashyi umunsi umwe ko yakuvugiriza indura umunsi umwe paul rero yavuze ijambo ngo maze mazi kumera nk'ibisukwa ku gicaniro ubu nabaye nk'ibisukwa ku gicanye nabwo wankangisha inzu nzi ku imana itanga amazu ntiwankangisha ibimodoka byinshi nabonye abafite amajanse y'imodoka batazi aho imodoka zabuze nabwo wankangisha ibyo kurya byinshi paul avuga ngo nzi kunyura ndi umuvugabutumwa rero wakwigisha abantu ugatanga amahugurwa kandi ndi kubaka ubwami bw'imana iyo nyigisho nize rero ni umusingi ukomeye wo kubwiriza ubutumwa bwiza mu mahanga nize kubabarira uburyo ushobora kubabarira kubabarira abantu nawe ukibabarira nasanze ibyo abantu bigira ari abantu kuko nabonye abakomeye abo muzi ku mashusho me diya bakomeye mu nzego nagira amahirwe yo kwicarana nabo abenshi ba ntwaza bibiri abandi bashaka kunkoraho bavuga bati imana yawe twabonye muri gereza izadufunguye icyo abantu bagomba kwiga ni kimwe uko ubonye uburyo ukorera imana uko ubonye umwanya uvugira imana n'intebe ngo kuriya gosho twebwe tuzajya tushyiraho tuvuga imana umuntu wese uzatera kamere nzavuga imana mvuga urupfu rwa Yesu, mvuye kuzuka kwe nta bindi bintu nkora kuko niho izina ryanjye ryakomere nta n'irindi zina rikwiriye kuvugwa mu ijoro no mu isi kereka izina rya isi ibyo twigira byose rero imana yaraduhamagaye amen kuko imana yakunzwe hari ibintu si ibyatumye itanga umwana w'ikinigi kugira ngo uyizere wese atarimbuka imana hakugira ngo intakaze najya muri gereza nkahigira naza nkabwiriza ubutumwa urabwira urakoze cyane urakoze cyane kimwe cyangwa bibiri mu bintu nakwita nk'ibintu bidasanzwe byakubayeho uri mageragere muri icyo gihe kingana n'amezi atanu atandatu n'iki ishobora kuba ari inkuru wasanganye umuntu ishobora kuba ari igikorwa runaka cyakubayeho kimwe cyangwa bibiri bidasanzwe uvuga uti ni ibintu bidasanzwe byambayeho ndi mageragere ikintu cya mbere cyambayeho undi mageragere sibyo ni umunsi nabwirije ndabwiriza maze kubwiriza ubutumwa bwiza abantu barihana nari mu mavuta akomeye cyane sibyo umuntu ahita ajya kundega umuntu ahita ajya kumbeshira mu rwego rw'uburinzi bw'iperereza ambeshera ibintu ntabwo ngiye kubona mbona abansuhoye nabi muri gereza banjyana mu biro by'iperereza ngo mu ibyo nabuze aho niwo munsi nababaye amahirwe yanjye ni uko ibyo nari navuze ushinzwe iperereza mu kigo nawe yari ari mu materanire hanyuma umuntu ajya kundega ambegera ibyo navuze agiye kundega mpamagazwa n'urwego rwo hanze rwa gereza ngo nsobanure ibyo navuze n'uburakari sitatimenti idasanzwe nihagaraho ntanga kuyikora ariko noneho ahubwo nti ntimusubire yo ubuyobozi bw'igihe abarimo muri gereza bashinzwe iperereza nibo baje vuba bati uyu mugome n'indi twebwe twari turi muri gereza nitwe dushinzwe iperereza yego yongwe ibi bintu yabivugiye he ko twari turi mu materaniro birangira rero ahubwo na ba bandi bati dusengeri nabonye ko korero isida satani hose arahakorera rumva navuze ubutumwa muri gereza abatayimuni bararakara bashakisha uburyo najya muri kasho ya gereza nzira kubwiriza ubutumwa bwiza kandi nta kibi kibinabuzi ndakumva cyane aho nabonye ko ibintu byose satani hose nyuma yo gusohoka muri gereza hari ibyo wigiye hari ariko nyuma yo gusohoka noneho umaze gusubira mu gihugu umaze kureba uko byifashe wabonye iki ni iki wabuzavinze ni iki wavuga ngo ayi obuzavudisi icyo nabonye mvuye muri gereza nabaye nk'uhumuka amaso iyo ugeze muri gereza uhumuka amaso ubundi muri gereza usanga warakoze ibyaha byinshi warisha amategeko menshi kuko usanga ibyo wakoreye kicukiro hari ababifungiye usanga hari ibintu byinshi wagiye ukora byica amategeko Imana kurinda muri ya makosa n'ufatwe cyangwa ufunzwe iyo uvuye muri gereza rero uritwararika uritwararika ukabona yuko imana yabanye nawe kuko urangera ugasaba bakagukatira umwaka ariko ugahita wibuka ibyo wakoze bikatirwa imyaka itanu cyangwa irindwi kandi uri kubona abantu babifungiye kandi ubonababifungiye ukababona ngo ubuntu bw'imana bwabanye nawe yugarutse mu buzima busanzwe rero uba umeze nka ya mpumyi babanjije ngo urabona iki ukavuga ngo ibintu byose bimeze nk'ibiti jyena n'uyu munsi rwose ntabwo nakubwira ngo nari bwiyakire kuratekereza gutya wora utekereza kuko ubuzima bwa gereza ni iyindi si waragiye ku mugabane rero w'isi undi mugabane ntiwugirireho ibihe byiza iyo uwutekereje ugira ubwo ni ishuri wiga kandi uzaguma gutekereza ukiga ukahakura uruhushya bwo kwigisha abantu ikindi nize muri gereza nasanze wumvise ntawe ukwiriye gukina na leta ni oruganizasiyo kuko iyo ugeze muri gereza utekereza ibintu bitatu ugeze aho abagororwa bose bateraniye uki bakubita amaso utekereza amagambo atatu uribaza ngo aba bantu babona aho baryama kandi bararyama baryama neza icya kabiri aba bantu baraza kubatekera banywe saa yine hari igihe haba hari abarywa saa yine saa tanu saa sita saa saba saa munani saa kumi saa kumi n'imwe buri seri yose ifite isaha y'ukuri ukeza ngo aba bantu bo barabatekera banywe kandi bikarangira bose bari gatatu babona amazi yo koga kandi bose barara bose oruganizasiyo umutekano wa umutekano nta muntu rero ukwiriye gukina na leta buriya leta nta mikino ahubwo umuntu wese akwiriye kubaha amategeko akanaganduka akayigisha n'abandi nasanze ibyo abantu bigira rero kuko nk'ugiye ubona mu gatuza umuntu avuga ibintu kuri ishoshome ryagongerewe ngo naribbe nyumve ntubujije niba biza nayibwo nishaka imfat urinjije intuzi by'uko baragufata se niba bataratinyegewe na naka na naka na naka n'abandi bagutinya gutya icyo navuga ni uko nta muntu dufitanye bifu dufitanye bifu ndumva ni fiyeri mu kubwiriza ubutumwa bwiza turafite kandi njena aratatse mu buryo bwose bushoboka njena tangiye itorero nyakabanda tugira abantu benshi cyane umujyi urahurura haruzura dutangira itorero hano ku kinamba icyo bita umugoroba w'ubuhanuza amateraniro akomeye cyane n'ubundi barahafunze hose ariko ndakomeje genda umuvugabutumwe kuko imana ntabwo yampaye yampaye isi matari cumi makumyabiri n'umunani mugende mu mahanga yose mubwiriza ubutumwa bwiza bizihiwe tuba abatisi ubu rundi iyi numva nshobora gusenga nshobora guhanura nshobora kwirukana abadayimoni numva ndi mu mpana uzi gukorera imana nta mutima ukuri wumva nta mutima ugushinja ibyaha wumva nta telefone mbi mpamagara ikubwira ubusa nta muntu mpamagara umbwira ubusa nta mupasitori umpamagara telefone nakira nsengera mukozi w'imana urimo neza imana yaraguhamagaye ibyo wansengeye byasohoye ntayo makuru dufite dufite amakuru akomoka ku mwana ntabwo nyiri umusesenguzi ntabwo nyiri umusesenguzi wa shopinzi cyangwa ngo na nubwo ndi umunyamakuru ufite ikigo cy'itangazamakuru hari abagikoramo yashoye imari mu itangazamakuru ariko ngende uwo umuvugabutugu yambaye ikote ry'ubwa poso ndi numwa mu cyimbo cya kirisitu amenipurofite he intumwa y'umuhanuzi ndi gukorera imana ako niko kazi nkomyi kandi nzakomera bitewe no gukorera imana ni umuntu akorera satan agakomera izina rikaremera natwe dushobora gukorera imana kandi amazina yacu yego birimo ibyo twifuza tuzakoma rikomise bikomotse mu kubaha imari n'iyo murare mfite rero ibindi ntibisabye nakunze ijambo dutangira ikiganiro wavuze uvuga ko muri gereza urongera ukibona gereza ni nk'indorerwamo aho wongera ukibona ukanamenya abo mwari muri kumwe nabukwe kumwe nabo nakunze iryo jambo twinjiye mu tuntu n'utundi ntagace gasoza ikiganiro tuba dufitanye n’umutumirwa wacu kuko yongwe muzakomeza kumubona hano kuri yago yagotsevisho yigisha ijambo ryimana muzakomeza kumva ijambo riri muri we n'uwamutumye yavuze neza aravuga ngo ibindimo si ibyange ese ubundi nduwange kugira ngo n'igenge ndumva ni timoteyo ni matayo nduwange kugira ngo n'igenge no niba yongwa avuga ngo ibindimo ntabwo ari ijyange si ibyanjye ndashimira imana ko yabonera ukundi wo nza gusanga naje gusanga hari undi hari ibindi hari undi mu hari undi yongwe yego imana ishaka twinjira mu tuntu n'utundi itagira ngo ugire icyo uvuga ku ifungwa ry'isengero ni nkuru yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga cyane bamwe bati byari bikwiye abandi bati ntibyari bikwiye wowe nicyo ubivugaho yongera ku ifungwa ry'insengero mbona uruhare rw'ibintu bitatu ni narwo ryewe navuze ahantu hose icyambere itorero ryararangaye iyo bavuze ngo itorero kurangara ku itorero harangara andi harangara abashumbu bafite iyo viziyo imana yabahaye abashumba bararangaye bamaze kurangara ntibarinda izamu ryabo nta nijoro rimwe twararangaye twarinda izamu ryacu hari icyo bita gusarisha mu giswahili abashumba benshi barasarishije niba twarashinze itorero tukinjiza miliyoni icumi mirongo itanu tukagera ku rwego twinjiza miliyoni mirongo itanu babashumba bakananirwa wa mutungo w'itorero bakatangira kurwana gukubitana amabombe kurwana bikagera mu karere bikarenga akarere kagera muri arajibi bikarenga arajibi bikagera muri perezidansi arajibi iraza kureba bafunguye umuryango wo kuza kureba icyo ngicyo uracyumva hanyuma ikindi ikindi hubatswe icyubahiro kitari kubanza twubatse icyubahiro kitagombaga kubanza icyubahiro twubatse kitagombaga kubanza ni ikihe abantu barakomeye sibyo hari hari abantu bafite amatorero yafunzwe nyamara bafite vewiti baranubatse ama etaje batuyemo ese koko byari bikwiriye ko abashumba bamwe babanza ama vewiti n'ama etaje bataragira na sare ya metero zirindwi kuri zirindwi abantu babanje ibyo bararikira barasarisha ni niko bakurangara kwitorera aho umu aho umu ajya i burayi akajya kanada akajya amerika yaza ku kibuga cy'indege bakaza bakazana indabyo n'ingoma zo kumuvugiriza imodoka zigateza mutiyage leta nayo iribaza atari ko ibi bintu abantu birirwa bavuga mu nsengero ejo bakagura amamodoka nk'ay'abaminisitiri vewiti kabisi kananiya minisitiri niya komiseri baraza kwibaza ngo harimo iki aho rero noneho ntibishinyirane azanambara n'amatora arimo ibibazo biraza guhinduka icyo ni icyo mvuze uruhare rwa kabiri rwagize bande rwagize abahanuzi yego abashumba bananiwe kujere situwasiyo y'abahanuzi hamwe usanga abahanuzi benshi bahanura ni abana bo mu nsengero bakomokamo izi nsengero zemera iby'umwuka bagahanura abashumba rero bagomba guhamagara bahanuzi na perezida yavuzeho bakajera abo bahanuzi bakababwira bati ibyo bintu by'ubuhanuzi mwirirwamo bizasemerera itorero leta izaza isemere ni itorero hmm. nizi n'izisaha na minisitiri wumvise ko yabivuze hejo mu kiganiro havuye ati umuntu natera kamera akayitera kuri media nyiri kamera nyiri kamera n'uwo muhanuzi yahanuye tuzabafata tubajyane mu mategeko uruhare rwa gatatu rro rwagize media ishusho medi icyo baba bavuga ba banyamakuru umuntu araza akavuga ubusa ngo kigali irahiye amaraso aramenetse umuriro uratse igiti kirarimbutse inkuba zirakubise ni muhunge turururu akazani ngo makayi ati dore uku niko mwirukanse wa umuntu agakira icyo kiganiro kuri shusho medi abantu bakunze viyuzi ntibakunda ubuzima bw'itorero ntibanakunda ubuzima bw'igihugu ngo barebe ko ibyo bintu bizasakuza leta ikaza hafunguwe umuryango wa rwanda urumva ko ufunguye n'abapasitore uwa kabiri ufunguwe n'abahanuzi uwa gatatu ufunguye n'imbuga nkoranyambaga leta rero nayo iramanuka izi rebe kuko leta ni izi kuko leta ntabwo ikemura ibibazo ishingiye kuri bibiri cyangwa sitatu z'amatora ahubwo irareba ishingiye ku mutekano ikemura ibibazo ishingiye ku mutekano n'imibereho myiza y'abaturage yego kuko baraje resituasiyo ni icyoro kitagenze neza kukirangiza ni ikiro na n'uyu munsi tugifite abahanuzi muri shosho mediyo batse umuriro batwika tugifite abanyamakuru bakora ibiganiro bitwika tugifite abapasitori batazi gutandukanye icya mbere n'icya kabiri ntabwo bizakunga ni bwo ubu abapasitori benshi babaye inzererezi babaye inzererezi bamwe batangiye guhunga abandi batangiye kugenda bati turabigenza gute abandi bati turashinga utubari turakora ibiki n'ibiki ariko iyo tuza kwiyubaka neza muri biriya bihe nke kuba amahirwe imana izatanga imbere ndakurahiye ni ukuri hazabaho ibitangaza bikomeye hazabeho ibitangaza bikomeye nk'uko yongwe arimo kubitubwira uyu munsi wowe mu mboni yawe ubona ubona gufunga insengero ari ikihe kibazo byateza ese ubona ari ikihe gisubizo byazana gufunga insengero kugira ngo zigabanuke ni uko ni uko leta ikeneye icyambere leta ikeneye kugira ngo imenye ibibera mu nsengero arebye imitungo y'isengero n'imikorere y'isengero uruganiza si iya gatatu leta irashaka inyungu y'ibyo bintu byinshi nk'uko perezida yabibuze ikabibura hari mu w'izo nsengero wambuga ni ntiwuwuhe hari mwo insengero zibaye nyinshi mu buryo bw'umwuka umwe arasengera hafi undi asegere hafi ariko leta nayo ni inyungu ku matorero yubatse na za nsengero zifite ibyangombwa kuko niba mu mu murenge harimo insengero icumi harimo icumi bakaba barazifunze harasigaye imwe ebyiri uko byamera kose izi ebyiri zabonye abayoboke zabonye abayoboke uriya birasaba kubaka urwego narwo rushingiye kuri ya mabwiriza kuko yabonye abayoboke hanyuma abanyamuhamagara umunani bafungiye basabwa iki barasabwa kwegera abafite imbaraga imigani avangwa akaruta kandi karakamye uregera umwe wakuruse wubatse urusengero akubyare akumire akuyobore ureke kofi beze turamugende bishopu nariruperezanta wo mu kirere na narapotero wo mu kirere narumuhanuzo wo mu kirere barahanura mu rusengero uragenda wegera amavuta yakurusa akubaka urusengero akuyobore ingorane rero niba abatazabyumva niba abanyamuhamagaro kuko hari n'abantu bari barubatse za nsengero cyangwa se ugasanga urusengero ni nka butike nabyo tubivuga butike y'umuntu araryo ari uko babwirije araryo ari uko yahanuye umwana ariga arayishyura inzu ari uko yahagaze imbere y'intama abo barasoza bya bindi navuze abashumba bakanyamagana magana bakambugiriza induru bagasakuza bikaza kugirana n'isano n'imfungwa ryanyi narabwiye ngo bashumba nimukure amaboko mu mw'imfuka mukuru ube pasitori ufite na butike ntabivuze kabisi ntabivuze mu biganiro bw'ibi ngiriya bantu ngo gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha nimukure amaboko mu mifuka mukora hari ibyo nabashijwe ngo bubatse aha ni aha ni aha ni aha bihinduka saga ndende ndabibazwa ndabibazwa mu mavidewo harimo n'iyo twakoze kuriya ariko nashishikariza mbabwira ngo ibi bintu byo kwiyumvisha yuko muzatungwa zatungwa n'amaturo mugatungwa n'isengero zidasobanutse bizarangiye byarangiye bibaye kandi biba mvuye i biba mvuye i mageragere pasitoro rero abiyisaba pasitoro adafite aho gukorera arabyuka mu gitondo arangure ibirayi nyabugogo arashinga butike acuruza arataka yinjire muri komisiyo muri komisiyo y'abakomisiyoneri arinjira mu bikorwa bitandukanye arajya mu isoko ashinga butike ntawe uri kubibona ngo njyewe rero ngo ndimure iri kuri shosho mediya bazakubaza ati kuko ibiganiro by’ubuhanuzi kuri shosho mediya zana icyemezo cy'uko uri umupasitoukiburezana na pasitoru wagusenye wibure none wowe wiyise umunyamakuru zana icyemezo cyo muri ara emusu kibuga zana apulikasiyo yawe zana rayisesi yawe uyibure bagufunge imyaka itanu kuko wiyitirira ubuntu ni ugukura amaboko rero bagakora nka kumwe nababwiraga bakampindura umusazi ngo nirirwa mvuga kuri iyi shusho mibi nabitangiye kera rero ndabwiriza ubutumwa bwiza ariko mube ndobe n'ibintu nshakishe natake mure turimo turagana ku musozi w'ikiganiro kandi tugiranye ikiganiro cyiza cyane ehh ndishuwa kandi amupira ishuwa ko n'ikindi gihe tuzagukenera tuzakubona hano kuri iya goti gisho kuko turacyafite ibindi bibazo byinshi ndetse no kugira ngo abantu bakomeze kwiga ijambo ry'imana nababwiye ko hano kuri iya goti gisho twatangiye porogaramu yo kwigisha ijambo ry'imana ijambo ry'imana uyu munsi turarikura mu kiganiro tugiranye na raportire yongwe aho avuga ati gereza n'indorerwamo ituma wongera kumenya niba uri uw'imana cyangwa se hari n'iby'imana utwaye hari abantu benshi batwaye ubutumwa bw'imana ariko batabizi babutwaye muri bo ariko batabizi bagashaka kubuhunga ariko n'ubundi ntabwo wahunga umuhamagaro wawe dusoza rero inama yawe ku babisho ku bapasteri ku bakozi b'imana bose ari ababikora mu buryo bwa nyabwo ari n'ababikora mu buryo bw'imibereho inama yawe yabihira inama ya mbere ni uko igihe ubonye uyu ugomba gukora vuba kandi ugakora neza igihe ubonye uburyo urakora vuba kandi ukore neza unoze umurimo wakoze cyane ijambo ryiza cyane niba ubonye uburyo kora vuba ariko kandi ugere kuri gukora neza abantu bawe barimo kurakino kiganiro ubutumwa wabagenera hanyuma tugushimire cyane ku kiganza cyiza tugiranye tugushimire kuri tionnyage dusangije kandi irimo ijambo iyo mvuze ijambo mbavuga ijambo ry'imana tionnyage irimo kubaka apana gusenya una unitse ku rukundo muri no misi kuri sosho mediya uwitseho hanyuma udushyira akadomo tugushimire cyane icyo nabwira abantu nababwira ngo ibintu byose nibikorwe mu rukundo isi ni ntoya isi ni nini ariko ikibuga dukiniramo hano muri shusho media yacu ni gito nkunda nanjye ngo ukunde n'usenya nanjye mu kanya ndabona ibigusenya nuhaguruka urwaye nanjye nabona abakurwanya nunkunda nanjye ndagukunda umuntu akwiriye kugendana nabo babyumva kimwe sinywire kugendana n'inyarwanda bambeshya inshuti nyinshi zidafite umumaro zirutatwa nayo na tanungu imana umugisha abatwumva mu izina rya ryayisura amenyo